Mbifurije ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze abakunzi b'ikiganiro Health Zone Show mukomeze mugubwe neza nakubwira ko uramutse ukoze subscribe wakomeza kubona ibiganiro byiza umunsi ku munsi uyu ni muganga gira neza Fiatre nkuko bisanzwe turaganira ku mpinduka ziba mu rurenda bwo mu myanya y'ibanga ku bagore n'abakobwa ese biterwa n'iki uraza kumenya amabara aranga ururinda rudasanzwe nk'ibara ry'icyatsi umuhondo ivu ndetse n'umweru ufatiriye ese wabyirinda ute byose ni muri iki kiganiro Health Zone Show ururenda n'uruvange rw'amatembabuzi ingirabuzima fatizo bakteri bigamije koroshya ndetse no kurinda mu myanya y'ibanga y'umugore uruvange ruhora rukorwa n'ingirabuzima fatizo zo mu gitsina ndetse n'inkondo y'umura rukaba rusohokera mu gitsina inyuma gusa ibigize ururenda ndetse n'ingano yarwo ikaba itangana ku bantu bose mu by'ukuri ikintu kikubwira ko ururenda rwawe ari ruzima nuko ruba rusa nk'amazi meza rukeye cyangwa rusa nk'umweru mwiza ukeye ruba rukweduka kandi rudashirayo ikindi nuko nta mumuro ruba rufite cyangwa umunuko ikindi ntabwo umuntu yishima cyangwa yumve ababara uru rurenda rugaragaza ko umubiri ukora neza impinduka zose ziba zigatuma ururenda ruhinduka ibi bigaragaza ko hari icyabiteye kugeza ubwo bihinduka uburwayi zimwe mu ndwara zikunda gutera impinduka mu rurenda harimo indwara zifata imyanya y'ibanga ziterwa n'ibiyege cyangwa vaginal yeast infections mu cyongereza indwara ziterwa na bakteri ndetse n'indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina gusa ibiranga ururenda muri iki gihe cy'uburwayi biterwa n'icyabiteye kuko ibimenyetso byabyo ntabwo bihuye ku ndwara zose gusa icyo ugomba kumenya ni uko ibara rirahinduka ururenda rukanuka umuntu akishimagura akababuka uburibwe bwinshi ndetse kugeza n'ubwo ubabara cyane igihe ukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'igihe wihagarika mu myanya y'ibanga y'umugore hamo bakteri karemano kandi izi bakteri ntizishobora gutera uburwayi ahubwo zifite ubushobozi bwo kurinda imyanya y'ibanga izindi ndwara zifite ubushobozi bwo gukora acide zikomeye cyane zifite ubushobozi bwo kwica ndetse no gutuma izindi bakteri zitera indwara zitororokera mu myanya y'ibanga izi acide harimo lactic acid ndetse n'indi yitwa hydrogen peroxide izi bakteri zifite ubushobozi bwo kurinda imyanya y'ibanga ku mugore zitwa vaginal flora ziratandukanye kuko ziri mu moko atandukanye gusa iziza ku isonga cyane ni izizwi nka lactobacilli umukobwa wageze mu gihe cy'uburumbuke ndetse n'umugore nibura igitsina cyabo kigomba gukora igarama rimwe n'igice by'ururenda buri munsi gusa uru rurenda ruriyongera cyane mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bitewe n'uko imitsi yaguka amaraso agatembera cyane mu myanya y'ibanga gusa muri kino gihe umukobwa n'umugore biteguye gukora imibonano mpuzabitsina aside yo muri runo rurenda iragabanuka rukaba rutakira aside cyane cyangwa se ngo rube base ahubwo rukaba netri cyangwa neutral bikaba bifite impamvu wakibaza ngo iyo mpamvu ni iyihe ni iyikurikira irigabanuka muri acide na base ni ukugira ngo intangangabo zidashya cyangwa ngo zangirike igihe umugore n'umugabo bari gukora imibonano mpuzabitsina ururenda rutangira kuza umwana akivuka rukagenda ruhinduka uko umwana akura kugeza ageze mu bwangavu rukiyongera cyane igihe umukobwa agiye kujya muri ovulation iyo ovulation uyumve nk'igihe intanga y'umukobwa yahishije yiteguye kwakira intangangabo ngo zihure zikora umwana iki gihe umugore cyangwa umukobwa agira ururenda rwikubye inshuro 30 urwo asanzwe agira mu minsi isanzwe igihe umugore atwite agira ururenda rwinshi cyane bitewe n'uko imisemburo ya oestrogen ndetse na progesterone iba yabaye myinshi mu mubiri ndetse rusa n'uruhinduka ibara rugasa n'ivu cyangwa gray ndetse rugira impumuro idasanzwe gusa runo rurenda rurinda umugore cyane indwara zifata mu myanya y'ibanga cyane cyane ziterwa n'ibiyege muri iki gihe aside y'ururenda nayo irazamuka cyane bikarinda umugore indwara ziterwa n'amabakteri ibi bigakorwa n'umubiri mu buryo bwo kwirwanaho bitewe n'uko umubiri uba wacitse intege cyane mu gihe umudamu atwite mu gihe cya menopause ururenda ruragabanuka mu myanya y'ibanga ku bagore bitewe n'uko umusemburo wa estrogen uba waragabanutse mu mubiri ibi bigakurikirwa n'uko kandi imikaya y'igitsina nayo iba itagishoboye kwaguka neza ikindi kandi na za bakteri karimano nazo ziragabanuka ibi bikagira ingaruka ku rurenda narwo rukagabanuka hano umugore asubira nk'uko yari ameze atarajya mu gihe cy'ubwangavu aha niho usanga umugore wageze mu gihe cya menopause agira ibibazo byo kumagara mu myanya y'ibanga ndetse no kumva ababara igihe akora imibonano mpuzabitsina iki ni ikiganiro Health Zone Show gitambuka kuri YouTube channel yitwa igira neza Fiat kora subscribe ukomeze ujye ubona ibiganiro byose byiza tugutegurira umunsi ku munsi njye ndi muganga igira neza Fiat komeza uryoherwe n'ikiganiro aka kayongeye kukubwira ku rurinda rudasanzwe ushobora kubona mu myanya y'ibanga byaba bikagutera guhita ujya kwivuza byihuse komeza ukurikira ikiganiro
urugendo rudasanzwe mu myanya y'ibanga ku bagore n'abakobwa ruterwa n'impamvu nyinshi zirimo indwara zitandukanye ihindagurika rya vagina flora cyangwa za bakteri karimano ziba mu gitsina nahoze kubwira ihindagurika rya acide yo mu gitsina ndetse n'izindi mpamvu zitazwi zitera iki kibazo. Gusa ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe kurinda no guhashya indwara cyitwa Center for Disease Control and Prevention CDC bwagaragaje ko abagore bose bagannye amavuriro baje kwivuza ikibazo cyo kubona ururinda rudasanzwe mu gitsina abangana na 34% bari bafite indwara yitwa bacterial vaginosis naho 23% bari bafite indwara yitwa vaginal candidiasis ndetse abandi bangana na 32% bari bafite indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina ziganjemo chlamydia imitezi trichomonasi ndetse na zone. Aka kanya ngiye kukubwira ibintu bitera ururinda rudasanzwe mu myanya y'ibanga ndacyari muganga gira neza fiacre. Iki ni ikiganiro Health Zone Show. Reka mpere ku ndwara yitwa bacterial vaginosis. Iyi ni indwara iterwa n'ihindagurika rya za bakteri karimano ziboneka mu gitsina cy'umugore cyangwa umukobwa. Gusa bikaba bikunda kuba ku bakobwa bageze mu myaka yo kubyara. Bakteri zizwi nka lactobacilli akenshi zigabanutse nibwo iki kibazo gikunze kubaho. Ikindi ni udukoko tworokera ahantu hatari umwuka wa oxygen twitwa Gardnerella vaginalis. Ibi byose nibyo birangira umuntu yarwaye. Ibizakubwira ko urwaye indwara nuko uzazana ururenda mu gitsina runuka nabi nk'amafi cyangwa fish smell. Cyane cyane ruterwa nuko tudusimba twororokera ahantu hatari umwuka wa oxygen twakubayemo twinshi cyane mu gitsina. Uzabona ururenda rwinshi mu gitsina kandi rusa n'ivu cyangwa rusa n'icyatsi. Uzababara cyane igihe wihagarika pe kunyara n'igitonyanga birakubabaza cyane bikakokera bikomeye. Gusa kwishimagura ntibikunze kubaho. Ukwiye kwirinda ibi bikurikira kugira ngo uce kubiri n'iki kibazo. Irinda gupfa gukoresha imiti y'antibiotique uko uyiboneye kuko bigabanya za bakteri karimano twabonye ko ziba mu myanya y'ibanga ku bagore n'abakobwa. Irinde gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu uwo ari we wese utizeye kuko ashobora kuba afite ubu burwayi nawe akabuguha. Mu gihe ufite uburwayi mu myanya ndangagitsina irinde gukoresha agapira ko hasi ko kuboneza urubyaro. Indwara si nziza na gato kuko itavuwe igusigira ubundi burwayi bukomeye. Ni byiza kwihutira kujya kwa muganga igihe wabonye bimwe mu bimenyetso navuze haruguru kuko iyi ndwara iravurwa igakira. Ikindi kibazo gitera ihindagurika ry'ururinda mu myanya y'ibanga ku bagore n'abakobwa ni indwara ziterwa n'ibiyege cyangwa zizwi nka yeast vaginal infection. Izi ndwara kenshi zikunda gufata imyanya ndangagitsina gusa ziza ku isonga kuruta izindi ni indwara yitwa candidose vaginal cyangwa vaginal candidiasis. Ikaba ifata abangana na 75% by'abagore n'abakobwa bigeze kurwara indwara zo mu myanya ndangagitsina. Bimwe mu byagushyira mu byago byo kurwara indwara harimo ikoreshwa cyane ry'imiti yitwa antibiotique, uburwayi bwa diyabete, indwara zidakira nka virus itera sida, izamuka rikabije ry'umusemburo wa estrogen. Abafite indwara bagira ururinda rudasanzwe rusa nk'amata apfuye akenshi ntirunuka gusa ruba rufashe cyane kandi ari rwinshi. Ikindi kimenyetso no kwishimagura mu gitsina kumva ushya kubabuka kuzana udusebe mu gitsina kubabara igihe wihagarika ndetse no kubabara igihe ukora imibonano mpuzabitsina. Ni byiza kwivuza hakiri kare. Indi ndwara yitwa trichomonas vaginal cyangwa trichomonas vaginalis. Iyi ni indwara yandura mu mibonano mpuzabitsina idakingiye ikaba irangwa n'ururenda rusa n'umuhondo cyangwa rukaba n'icyatsi gihe indwara ikabije cyane. Ururenda rubanuka cyane bikabije bigusaba gukaraba kenshi cyane ndetse rukaba rwana gutera ipfunwe ryo kujya aho abandi bari cyangwa aho bateraniye. Mu bindi bimenyetso habamo kwishimagura, kubabara cyane igihe wihagarika, kubabara igihe ukora imibonano mpuzabitsina. Ubushakashatsi bwerekanye ko abangana na 63% kugeza kuri 88% barwaye indwara ari bo bagaragaza ibimenyetso. Bivuze ko ari byiza kwirinda cyane kuko hari ubwo ushobora kuba ufite iyi ndwara ariko ukaba utaragaragaza ibimenyetso. Ndetse n'igihe wabonye ibimenyetso bimwe mu byo navuze haruguru ni byiza kwihutira kujya kwa muganga bakakuvura indwara itaragera kure. Iyo yitwa imitezi ni indwara irangwa n'ihindagurika ry'ururenda rusanzwe kugeza ubwo ruba nk'amashyira kandi yisuka cyane bigakurikirwa n'umunuko mwinshi cyane. Mu bindi byagaragaye
no gukoresha impumuro z'isuku mu myanya y'ibanga zigapfukiramo ibigakorwa igihe kinini bikarangira biguteye urwanya. Ihindagurika ry'ururenda mu byukuri ni ikibazo kibaho, gusa bikaba bifite impamvu nyinshi zibitera. Bikaba ari byiza kwivuza neza kugira ngo bitazagaruka cyangwa se bikaba byagusigira ubundi burwayi bukomeye. Reka mvuge nti menya kandi wirinde, rwose birashoboka. Nje ndi muganga Igira Neza Fiat. Iki ni ikiganiro Health Zone Show gitambuka kuri YouTube channel yitwa Igira Neza Fiacre. Ndagushishikariza gusura iyi channel buri munsi kuko uzahasanga ibiganiro byiza kandi byagufasha gusobanukirwa indwara zitandukanye ndetse n'uburyo wazirindamo. Nukora subscribe nta kiganiro na kimwe kizagucika na rimwe. Sangiza abandi ubutumwa bugere kuri benshi ndetse benshi basobanukirwa indwara zitandukanye bamenye n'uburyo bakirinda hakiri kare. Reka nkubwire nti gira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Ibiganiro byiza muri Health Zone Show nakagaruka turabazirikana. Nsoreje ahangaha naho ubutaha. Amahoro y'Imana abe murimo. Ndabakunda cyane.